Ese waba warigize urota urya amageri? Ese waba warigize urota urya ipapayi? Ese waba warigize urota urya intoryi cyangwa se inyanya? Ese waba warigize urota urya imbuhu? Aha ngaha rero ndaje ngusobanure neza cyane nkwihere ubusobanuro, dore ko abantu benshi cyane bagiye bambaza bati ese ibyo bintu byose byaba bisobanuye iki? Ndabasuhuje mwese rero muri rusange, mwibutsa ko ari Igikundiro TV show. Reka twitangirire n'inzozi zacu twihuse neza cyane. Tugiye guhera ku nzozi zo kurota urya amageri. Kurota urya amageri sorry, kurota urya amageri cyangwa se ibishyimbo nabyo bifite ibisobanuro ndetse bijyanye n'ubuzima bwawe bwa buri munsi ndetse n'imibereho yawe. Dore ibisobanuro rusange. Kurota urya amageri akenshi asobanura imbaraga, kwihangana ndetse n'akazi gakomeye cyane, ndetse bishobora kwerekana ko ndetse uri mu gihe cyo gukora cyane ushaka kugera ku ntego zawe. Hano ngo niba wari urya amageri meza, dore ibisobanuro bihari. Hano ngo ibisobanuro bisobanura ko umusaruro mwiza ndetse n'inyungu zizava mu byo ukora. Aha ngaha nanone kandi ni ikimenyetso cy'ubuzima, aha ngaha ni ikimenyetso cy'ubuzima ndetse ngo buzira umuze ndetse n'iterambere ryegereje. Aha nanone kandi ngo niba amageri yari mabi cyangwa se adahiye neza, aha ngaha ibi byo bishobora gusobanura imbogamizi cyangwa se gutinda kugera ku byo wifuza. Ati hari n'aho byerekana ko ndetse ushobora guhura n'ibibazo mu kazi cyangwa se mu buzima busanzwe. Hano ngo muri rusange rero kurota urya amageri bivuga ko ibyo ukora ndetse ubu bigeze bivuga ko ubu bizera imbuto ejo cyangwa se, ariko bisaba kwihangana ndetse no gukomeza gukora neza. Ngubwo ubusobanuro bwo kurota urya amageri. Aha ngaha rero ni ikintu gikomeye cyane. Aha nanone kandi kurota urya ipapayi, reka twikomereze cyane, akenshi ngo bifatwa nk'inzozi zifite ibisobanuro byiza. Dore uko bishobora gusobanura. Ibisobanuro rusange, ipapayi igaragaza ubuzima bwiza ndetse n'isukura ry'umubiri cyangwa umutima, bishobora ndetse no kuvuga ko uri mu gihe cyo kwisukura mu buzima, kuvaho ibintu bibi cyangwa se ibikubangamiye. Ishobora no gusobanura kandi amahirwe n'iterambere rizaza buhoro buhoro. Hano ngo niba ipapayi yari nziza kandi iryoshye, aha ngaha ibi nabyo byerekana ibyishimo, umugisha n'intsinzi mu byo ukora. Bishobora kuba ikimenyetso cy'inkuru nziza ndetse iri hafi kuza. Niba ipapayi yari mbi cyangwa se iboze, aha ngaha bishobora gusobanura gucika intege, ibibazo cyangwa se abantu batari beza bagukurikije. Aha nanone kandi ni nk'aho inzozi ziburira kwitonda ku byo uhura nabyo. Muri rusange rero kurota urya ipapayi akenshi bivuga iterambere, ubuzima bwiza ndetse n'amahirwe, cyane cyane niba imbuto yari imeze neza. Aha murumva neza yuko rero kurota urya ipapayi ni ibintu byiza cyane ndetse kandi bifitemo umugisha. Aha rero nanone kandi reka twikomereze no kurota urya inyanya n'intoryi. Aha ngaha nabyo rero bigira ibisobanuro bifitanye isano ndetse n'ubuzima bwa buri munsi ndetse n'amarangamutima. Dore ibisobanuro bishoboka. Kurota urya inyanya: akenshi inyanya zigereranywa n'amarangamutima n'urukundo. Aha ngaha bishobora gusobanura ko ndetse ngo hari ibyishimo cyangwa se inkuru nziza ndetse ziri hafi kuza. Niba zari nziza kandi ziryoshye, byerekana amahirwe ndetse n'ibintu bigenda neza. Hano ngo niba zari mbi cyangwa se ziboze, zishobora kuba ibibazo cyangwa se gucika intege. Kurota urya intoryi byo aha ngaha ngo bishobora gusobanura ubuzima busanzwe, kwihangana no gukora cyane, ndetse bishobora kwerekana ko uri mu gihe ndetse cyo kwiyubaka buhoro buhoro. Aha nanone kandi ngo hari n'igihe bisobanura ko ndetse ngo hari ibigeragezo ukeneye kwitondera, ariko uzabitsinda. Muri rusange rero, izi nzozi zombi zerekana ubuzima n'iterambere, ariko zinatubwira ko ibyo ukora n'imyitwarire yawe ari byo bizagena ejo hawe. Ngira ngo murabyumva neza cyane. Kurota inzozi zo kurya inyanya n'intoryi bisobanura icyo nicyo bisobanuye. Ibi byose rero bikaba ari ibintu bisa nkaho rwose ari byiza. Aha nanone kandi reka twikomereze. Nanone kandi kurota urya agapere cyangwa se imbuhu bisobanura iki? Kurota urya agapere cyangwa se imbuhu, avoka, bisobanura kugira ubusobanuro butandukanye, ariko bitewe n'imiterere y'inzozi aha ngaha rero n'ubuzima bwawe. Dore ibisobanuro rusange: kurota urya agapere bishobora gusobanura amahirwe cyangwa se umugisha uri hafi kuza. Hano ngo ni ikimenyetso cy'ibyishimo n'ubuzima bwiza hari n'amahoro. Bishobora kuvuga ko hari ikintu wifuje kigiye kugerwaho. Kurota urya imbuto, avoka, akenshi byo bisobanura uburumbuke ndetse iterambere n'umusaruro mwiza. Bishobora no kwerekana amahoro yo mu mutima n'ituze. Hari n'igihe kandi biba ari ikimenyetso ndetse cy'amafaranga cyangwa se ubukire buza buhoro buhoro. Muri rusange, izi nzozi zombi ndetse zifite ibisobanuro byiza kurusha ibibi, zifite ibisobanuro byiza kurusha ibibi. Aha ngaha rero, niba ushaka ibindi bisobanuro byimbitse kurushaho, aha ngaha nyine icyo gihe bisaba ngo kuba ufite uburyo wari umeze mu nzozi, cyangwa se niba wari ufite ubwoba, icyo gihe ibisobanuro nabyo tuza tubiguha nyuma. Ariko gusa nanone nyine urumva ko rero muri rusange aha ngaha ibisobanuro byiza kurushaho sorry, biba ari ibisobanuro, muri rusange biba ari ibisobanuro izo nzozi zombi zifite, ni ibisobanuro byiza kurusha ibibi. Ibyo rero muri rusange ni ukurota imbuhu, urya imbuhu, cyangwa se kurota urya avoka. Ibyo byose rero ni ibintu bigiye bifite ubusobanuro bwiza cyane. Mbibutse yuko rero iyi ari Igikundiro TV Show. Ukeneye kwamamaza watwandikira muri comment, ndetse ikindi kandi ukeneye kuduha igitekerezo nabwo aho ngaho rwose waduha comment hasi aho gato cyane, icyo twakongeramo cyane. Mbibutsa ko niba ari bo bwa mbere duhuye, wowe wakanda subscribe na like na share, mugasharinga ikiganiro cyacu mu gihe ndetse kandi mwumva ikiganiro cyaryoshye, maze ubundi tukikomereza cyane mw'abantu mwe, dore ko ibi bintu rwose ni byiza cyane. Ba diaspora mwese rero ndabasuhuje aho muherereye hose, mukomeze mugubwe neza. Bari mu ntara ya gatandatu, ndetse n'Abarundi baradukurikirana cyane gatanu ku kandi, mwese ndabasuhuje. Mwese comment zanyu mba nazisomye, uwo ntarasubiza. Ntabwo ndabona igisubizo neza, ariko mwese kandi mwese mbahoza ku mutima, mwese ndabakunda bitewe n'aho buri umwe aherereye. Mukomeze mugubwe neza rero, Imana ikomeze ibarinde, ibahe umugisha mu byo mukora, mukomeze kandi mutere imbere mw'abantu mwe, ndetse kandi mugere aho mukeneye kugera. Turi kumwe rero mu yindi video, ni mu kanya gato cyane kari buze, turi kumwe gatanu ku kandi. Ciao ciao.